Ni Gaeta na Kevin. Turagushimiye wewe wahisemo gukurikira ibiganiro kuri channel yacu. Nimba uri mushya kuri no channel yacu, kora subscribe tujye tubana umunsi ku munsi. It's GK forever. Mwese mute guys, nizere yuko mumeze neza. Turashimira abantu bakomeje gukora subscribe kuri channel yacu, ni iby'agaciro cyane. Uyu munsi rero ni ngiye watashye kare. Ubu ngubu nyine ndi guteka ariko hagataho ndashaka nyine gukora Kevine akantu. Kevine namubeshye yuko nageze hano ariko nkahita ngenda ndi mu nama, kandi akenshi yavuye ku kazi abafite inzara ya yindi keba imwe mbi cyane. Ashaka rero kumukora akantu ku buryo ari bugere hano nateguye ibintu byose bimeze neza biri tayari. Ariko hagataho ngaho babagabo bagira umuco wo kumva yuko nimba ushatse umugore utagomba gukora imirimo amwe mugire mu bicikeho, ntago bigezweho ni ibyo mu binyejana bya kera. Twebwe hano utashye mbere akora imirimo, nta bintu byo kuvuga ngo madamu ngo araza ngo abikore ibyo wapi, kuvuga ngo ugeze mu rugo mbere akora akazi, nta bintu byinshi. Nibyo twebwe twahisemo, nimba ari bibi nimba ari byiza simbizi, ariko kuri twebwe tuba tubona ari byo byiza. Namaze guteka so ibyo byahiye, ubungubu noneho umuteguro ni wose, ariko rero nashyizemo igikabyo cyinshi. Iyo natetse wenda ntago njya ngira umuteguro, ubundi akenshi iyo natetse Kevine nyine niwe utegura ameza. Uyu munsi nashyizemo n'igikabyo, nanateguye ibintu byose bimeze sana. Rero ndaje mbere ku buryo Kevine agira inzara, ndaje mbere ku buryo biba bimeze yavuye ku kazi. Tumaze kuvugana mbwira yuko ari hafi kugera mu rugo. Ndumva ahubwo n'imirindi ye, ndumva hageze. Mureke muze murebe uburyo gahunda ziba zimeze. Okay, ndumva ari gufungura. Ari gufungura araje. Araje murebe. Protokora arahara. Aso wowe nuno uri kurya tutarana jya ku meza wowe. Nabibonye bimwe nababwiraga. Eh, aruzi yuko ari kugo. Guriro bivuga kuri kamera nakubeshye iki? Umva ngo namubeshye, vuga icyo nakubeshye, nakubeshye. Amaze ngwambe mu nama ngo nibiki? Nyine nari nakubeshye ko nagiye mu nama kugira ngo nereke abantu uburyo biba bimeze inzara uvana ku kazi. Waruzi uko ugiye guteka. Ndashima Imana yagutumye kugera hano kare rwose. Mwabibonye. Do. Atararakuramo imyenda. Ataranakuramo imyenda do. Ataraninjira no mu cyumba ngo arebe uburyo gahunda zimeze do. Ndahise ajya mu bisorori. Mwabibonye ibyo nababwiraga yuko atahana inzara. Ubungubu rero utashye uvuga ngo uzi ko ugiye guteka. Muzagira umugabo rwose.
kandi yo ngubwiye uko nari mu rugo inzara yita yiyongera do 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 ubusuri muya ukaza gutekana ikibazo nabo nabonye watanye nuze mu ntoki machine byagenze na nyine atanye machine yanjye baduhaye izo akazi nyine kuraho nirira ureke kuraho kamara nirira nese ubwo ngiye kutanyarure mugakura ibintu bya kera byo muri antikite uyu munsi nicyo kintu nashakaga iryo somo nashakaga gutanga hari abagabo bashaka abagore akahita yumva atazasubira mu gikoni ukagira ngo ni umukozi yashatse ubwo rero namwe mwisubireho ntabwo keye ubukeneye kwitabwaho ubukeneye n'umugore ababikeneye uyu munsi niryo somo nashakaga gutanga do reba ukuntu arya atarasenze asi wowe wareze nk'iri ariko inzara yawe niyo mu buhe bwoko dore ukuntu arya mwabibonye wareze ntiriraho neza se wowe wavuze ngo tujye dutamazanya uyu munsi nanjye neretse abantu inzara uba ufite inzara uzagishyura gukize ni uburenganzira bwawe urabona yuko mbitangiye neza urabona ko ikibuga nyinjiyemo neza ndi kubereka uburyo umuntu ntimukajye mubona abantu babyibuha ngo mugire ngo ntimukajye mubona abantu babyibuha ngo mugire ngo ntibaba bariye ni Gaeta na Kevin turagushimiye wowe wahisemo gukurikira ibiganiro kuri channel yacu nimba uri mushya kuri ino channel yacu kora subscribe tujye tubana umunsi ku munsi it's GK forever